hamwe na the new species dufite smartphones, telefone nziza zigezweho z'ubwoko bwose. Hari iPhone, Samsung n'izindi. Telefone itizimya, idashobora gukwama kandi itindana umuriro ucaginga rimwe ku munsi. Tandukana n'ibintu byo guhora ugenda na charger. Dufite computer, machine za MacBook ndetse n'izindi. Speakers zifite sound imeze neza. Headsets, pochette za telefone nziza, amasaha meza asobanutse kandi byose ku giciro cyiza. Amafaranga yariyo yose waba ufite urahaha. Dukorera kwa makuzi ruhande rwaho binjirira muri parking. Ni karibu. 50% ku isi yose y'abashakanye birangira batandukanye. Ingwe nye mw'icumi zisenyuka mbere y'imyaka 10 muri Afrika. 60% y'abashakanye bwa kabiri kandi nabo birangira batandukanye. Mu Rwanda imibare y'ibirego by'agatanya izamuka buri munsi. Imwe mu mpamvu zikomeye za divorce ni bikomere bitakize ababombi baza bafite ari nabyo byangiza byinshi nyuma yo kubana ndetse n'ubumenyi buke ku mibanire y'abashakanye. Abantu 800,000 bapfa biyahuye buri mwaka bitewe n'ingaruka za depression cyangwa se agahinda kakabije gaturuka mu bikomere by'urukundo cyangwa iby'imiryango. Buri masegonda 40 ku isi haba hapfuye umuntu. Ushobora kubukutsa umutima ariko humura, kimwe cya kabiri cy'abarwayi ba depression barakira ndetse n'ingo zabo ibibazo birimo bigakemuka nyuma yo gukora therapy. Ufitanye ikibazo n'uwo mwashakanye mu rugo rwanyu ntabwo bimeze neza, wabaswe n'inzoga cyangwa se kwikinisha, depression irenda kukwica, gana Claudette Nsengimana inama y'umunsi agufashe. Saba rendez-vous nonaha unyuze kuri www.claudettensengimana.com cyangwa se umwandikire kuri email kuri info@claudettensengimana.com. ushobora no kumuhamagara kuri 0786 736 665 cyangwa se ukamwandikira kuri WhatsApp kuri 0786 740 4521. Hamwe na Claudette Nsengimana inama y'umunsi, your life matters. Inama y'umunsi. Abagabo bari selfish, bari self focused cyane, bitekerezaho ubwabo bonyine. Niko baremye, niko bateye, ntiwabibarenganyiriza. Erega na Bibiliya ubwayo nayo ntitubwira neza igihe Adamu yamaze ari wenyine mbere y'uko Imana imuremera umufasha. Eva taraza, Adamu yari wenyine, right? Mu gihe Eva we yaje asanga Adamu ahari. Ikintu cya mbere Imana yahaye Adamu n'umurimo. Ikintu cya mbere yahaye Eva ni mariage, n'umugabo n'urugo. Bivuze ngo men's first love, cyangwa se urukundo rwa mbere rw'umugabo n'umurimo. Mu gihe urukundo rwa mbere rw'umugore ari mariage, ari umugabo. Niyo mpamvu iyo umukobwa bamupropose induru ziravuga, bagenzi be baraserebura ukagira ngo ni igikombe cyangwa se umudari w'akataraboneka atsindiye. Urugero uzarebe nka marriage proposal zibera ku bibuga by'indege. N'abandi bagenzi bitareba na gato b'abagore bitambukiraga barahagarara nabo bakavuza induru. Abafite amatelefone bakayazamura bagatangira gufilma, kandi nyamara uwambitswe impeta ntaho bamuzi, nta na nimero ye bafite ngo wenda ayo mafoto baze kuyamuha amwoherereza, ahubwo barashaka kuza kwereka inshuti zabo, abandi bagenzi babo nabo b'abakobwa cyangwa se b'abagore uko byari bimeze bapropose uwo mukobwa ku kibuga cy'indege. Ariko nyamara ku ruhande rw'umugabo byo ntabwo ari big deal. I'm telling you, abagabo ntabwo basakuza gutyo. Abagabo basakuza gutyo iyo asinye contrat cyangwa se ikipe afana itsinze no kurirararira, but they don't cry for women. Abagabo bararira ariko ni gake cyane barira barizwa n'umukobwa cyangwa se umugore. Abajama biganye muri high school, muri secondaire, iyo bahuye ikibazo cya mbere umwe abaza mugenzi we ni iki? What are you doing now? Ubu se ukora iki wana? Umwe ati ubu nsigaye ndi DG wa MB Institution, cyangwa se wenda ati ndi CEO wa company runaka. Undi nawe ati wow, that's my guy, you made it bro. Umeze neza kabisa, ahubwo se wampaye business card yawe wana? Umva ikiganiro sasa cy'abagore babiri nabo biganye muri secondaire bongeye guhura nyuma y'imyaka 15. The question is more like, are you married now? Nturashaka se? Iyo asanze warashatse, ikibazo cya kabiri ni iki? Ubu se umaze kugira abana bangahe?
Nyuma y'imyaka 15 ku bagabo akiri single ariko ari manager wa banke cyangwa se CEO w'ikigo runaka gikomeye. Bagenzi be baramubwira bati "Oh boy, you chopping life." Waragafashe kabisa, uri kurya ubuzima. Naho ku bagore bahuye nyuma y'imyaka 15 umwe atarashaka ariko wenda ari nka boss runaka nubwo yaba acuruza imodoka. Mugenzi we washatse nuko amubwira ati "God will do it." Humura rwose Imana izabikora. Darling, ndimo ndagerageza kukumvisha uburyo abagore n'abagabo batandukanye no muri Bibiliya ikimana isaba abagabo gukora si kibwira abagore. Abagabo bafite message Imana yabahaye n'abagore natwe dufite iyacu kandi ubu butumwa bwombi ntibusa kuko nyine Imana nayo irabizi ko batandukanye umugore n'umugabo baratandukanye. Ushaka wishimye unezerewe rwose ariko wagera mu rugo ugasanga umugabo wawe ari too slow. Muri buri kimwe ibintu byose bikora gake gake ari kuvuga ntatekereza ari gutekereza ntavuga umuvugisha ari kureba umupira ntashobora kukumva ntashobora kuvugira kuri telefone ari no gusinya sheke ngo bikunde never niyatwaye agiye guhindura icyerekezo agabanya volume most of the times abagabo bagabanya umuziki abayumva mu mutwe harimo akajagari akoresha igice kimwe cy'ubwonko erega remember that's why he needed a helper niyo mpamva gukeneye wowe nk'umufasha umugore rero ya onye byinshi ashoboye gukora umugabo watabibasha aho niho rera atangira kumwubahuka niho bimugora kumwubaha that's why Imana yabwiye abagore ngo mwubahe abagabo banyu kubera ko kubaha umugabo meze gutyo biragoye kubagabo nabo kandi umurimo wa mbere nawe ugoye ni ugukunda nta hantu uzabona muri Bibiliya Imana ibwira umugore ngo ukunde umugabo wawe no kuko urukundo bararuremanwe Imana yabaremanye impuhwe n'ikimenyimenyi bavukana amabere agaragaza ko hari undi muntu bagomba kwitaho hari undi muntu bagomba kugaburira gukikira but love is an extra work for men ibi bintu mbimazemo igihe binkubwira ndabizi neza imwe mu mpamvu couple is divorcing ni imiterere itandukanye hagati yabo guhuza biragoye ariko suko bidashoboka ikibazo nuko gusa nta bumenyi baba babifiteho umenye uko abagore bateye wabasha kumva nuko batekereza umenye kandi n'abagabo uko baremye wabasha kumva n'impamvu bitwara uko bitwara Umugore bufite memory nini cyane almost unlimited memory mu gihe kubagabo bo memory yabo ni nto cyane that's why a man's favorite word is let's move on reka tubirenga ibi byarangiye dukomeze aya niyo magambo abagabo benshi bakunda gukoresha arakubwira ati sorry honey let's move on reka birangire kuko ntaho afiteho kubika iyo makimbirane mwagiranye ejo hashize ubwonko bwe ni buto darling ariko umugore we ari past oriented kwibagirwa vuba si ibintu byabo mu yandi magambo ntibava ku bintu byoroshye kuko ubwonko bwabo ni bunini me nibindi kubabwira mukeneye kubimenya ubwonko bw'umugore burarotatinga burazunguruka niyo mpamvu rimwe out of the blue ujya kumva garuye ikintu mwapfuye nko mu myaka 10 ishize akibuka umunsi n'isaha akakwibutsa ko imvura yari iri kugwa runaka yari yaciye mu rugo byari byagenze gutya na gutya na utese kandi ibyo bigaruye ute ko narinzi ko wambabariye baby ukutunguwe nawe ni kwa tungurwa suko yashakaga kubigarura mu byukuri nawe siwe mi amor ahubwo ubwonko bwe burazunguruka the matter has rotated now ubwonko bwazungurutse bugeze kuri cya kintu mwapfuye mu myaka 10 ishize nyine kumufasha rero nuko umwemerera ko mubivugaho talking heals a woman gentlemen kwemera mukabiganiraho niko kumufasha niko kumuruhura ibyo biramuvura sometimes iyo umugore ari kukuganiriza ku kibazo runaka ntaba keneye igisubizo mu byukuri abakeneye gusa kumutega amatwi abagabo rero kuko bari factory oriented cyane bari straightforward barasa ku ngingo umubwira ikibazo taranakirangiza akaba yamaze kugushakira solution tayari igisubizo yakibonye umugore wawe akaza avuye ku kazi ati baby uzi wa mugore cyakubwira wa mugore dukora n'umwejya njya nkubwira tudahuza rwose ntesha umutwe n'amatikuye uyu munsi rero twajyanye muri bisi ariko cyakubwira gashya yankoreye nawe ubwo ukabura musubije uti tahani mukagendane mu modoka imwe nimugatahana ujye umureka afatiye nta ufati yawe no sa icyo keneye si igisubizo no icyo keneye nuko umutega amatwi akakubwira byose uko byatangiye nuko byarangiye wowe icyo gukora gusa nukwikiriza arimo arakubwira nawe uti Okay. Kubera iki se?
harya Jennifer ninde umugore wawe nawe ati baby nawe kandi Jennifer wa wundi nakubwiye twahuriye kwa vava vava ariko uramwibuka my brother nubwo waba utamwibuka uzikirize nububwira ko utamwibuka azamukwibutsa nanone ati vava wa wundi mushiki wa Patrick wa wundi twigeze guhurira nyarutarama azahita gusubiza inyuma kubwire na za nkuru zose za kera zo mu mezi atatashize kandi cyatazi nuko memory yawe ari ntoya nubwo yamukwibutsa nyuma y'ibyumweru bibiri uzabumaze kumwibagirwa nanone ladies and gentlemen nimumenye iyi miterere itandukanye hagati yanyu marriage urugo rwanyu ruzagira amahoro umugore wawe mutandukanye agiye nko ku rugendo ikintu cy'ambere mupfa nuko utamubajije niba yagezeyo mu byukuri cy'abashaka su kumenya amakuru yuko yageze y'amahoro ahubwo kumuhamagara means you care bigaragaza kumwitayeho naho kubagabo ari nk'abagabo babiri b'incuti batandukanye ataguhamagaye umenya ko yagezeyo ahubwo iyo guhamagaye nibwo ugira ikibazo nibwo umenya ko maybe yahuye n'ikibazo mu nzira men talk for information women talk for affection men talk because they have something important to say women talk because they have someone important to talk to I don't know sinzi nibi bintu mvuga muri kubyumva neza abagabo bo bavuga kuko bafite amakuru y'ingenzi bashaka kumenya naho abagore bavuga kuko bafite umuntu w'ingenzi wo kuganira nabo bahamagara mugenzi wati hey bro wambonera numero za runaka okay zinyoherereze thank you ubwo bikaba birarangiye abo bantu bashobora kumara n'umwaka batongeye kuvugana kandi nta urakarira undi n'abajama nyine niko babanye niko bateye ariko ibyo kubakobwa ntibikora nta kuvugisha bitewe n'icyo ashaka kukubwira akuvugisha bitewe n'icyuri cyo kuriwe A great marriage is about two things. First, appreciating the similarities, and the second, respecting the differences. Ibanga ry'urugo rwiza. Icya mbere ni ukwishimira ibyo muhuje, icya kabiri ni ukubaha ibyo mutandukaniyeho. Uyu munsi, abantu bagera kuri miliyari 6 n'igice ku isi niho batuze smartphones na urimo. Nyamara uhora n'inzozi zo gutunga ibikoresho bya elektronike byiza. Biramba bihendutse kandi bigezweho nuka siragira ukundi kuko wahuye n'ubigufashamo twitwa the new species tugufitiye telefone nziza zirangajwe imbere na iPhone Samsung dufite amasaha meza ari class computers nziza zitazagutengwa mu mirimo yawe hamwe na speakers nziza kuvuga neza bikaba akarusho tugana aho dukorera ni kwa makuza iruhande rwa parking nimba kandi unaniwe dutumeho tubikuzanira aho uherereye hose ibyiza nk'ibi n'ahandi wabisanga gerageza aya mahirwe uzanshimira nyuma the new species beyond expectations